ijwi ry'igitabo. Igitabo se kiravuga? Igitabo kiravuga. Kivuga iki ubwo? Kurikira wumve. Ijwi ry'igitabo ni ikiganiro kikugezaho inkuru zo mu bitabo bitandukanye. Kumwe na Ogi. Ubuzima bufite intego. Gusana imibanire yasenyutse. Imana yiyunze natwe muri Kristo kandi yaduhaye umurimo wo gusana imibanire. Abakorinto ba 2:5-18. Imibanire myiza iteka igomba gusanwa iyo yasenyutse. Ubuzima twabuherewe ngo tubumare twiga gukunda. Niyo mpamvu Imana ishaka kuduha agaciro imibanire myiza, tugashyira umwete kuyikomeza aho kuyireka iyo havutse akabazo ko kutumva ibintu kimwe, guhemukirana cyangwa amakimbirane. Mu by'ukuri Bibiliya itubwira ko Imana yaduhaye umurimo wo gusana imibanire. Niyo mpamvu igihe kinini cy'isezerano rishya cyahariwe kutwigisha uburyo tugomba kubana hagati yacu. Pawulo yaranditse ngo niba hari icyo mwungutse kubwo gukurikira Kristo, niba urukundo rwe hari icyo rwamaze ku buzima bwanyu, niba kuba umuryango umwe mu mwuka hari icyo bibabwiye, mwibwire kumwe, mukundane mu inshuti zihuje umutima. Pawulo yigishaga ko gushobora kubana neza n'abandi aricyo kimenyetso cyo gukura mu mwuka. Ubwo Kristo ashaka ko umuryango urangwa n'uburyo dukundana, imibanire mibi ni igisebo mu maso y'abatizera. Niyo mpamvu Pawulo yumvaga bikojeje isoni kumva abakristo b'i Korinto baracitsemo ibice bihanganye ndetse bakageza n'aho bajya kurega mu nkiko. Niyo mpamvu yanditse ngo biteye isoni, nta munyabwenge n'umwe waba hagati muri mwe wabasha gucira bene se urubanza. Yatangazwaga no kubona mu itorero ryose nta n'umwe wari ukuze bihagije ngo ukemure ikibazo cyabo mu mahoro. Muri urwo rwandiko arongera akagira ati, ndabinginga uko bishobotse kose muhuze umutima mubane neza. Niba ushaka umugisha w'Imana ku buzima bwawe no kumenyekana nk'umwana w'Imana, ugomba kwiga kubaka amahoro. Yesu yaravuze ngo Imana ishima abakora kuzana amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Ubone neza ko Yesu atavuze ngo hahirwa abakunda amahoro, kuko buri wese akunda amahoro. Nta nubwo yavuze ngo hahirwa abanyamahoro, babandi batajya bagira ikibakura umutima. Yesu yaravuze ngo hahirwa abakorera kuzana amahoro, abashyiraho imbaraga ngo bakemure amakimbirane. Abakorera amahoro baba bake kuko umurimo wo kubaka amahoro urushya. Kubera ko waremewe kuba uwo mu muryango w'Imana, kandi intego ya kabiri y'ubuzima bwawe ku isi ikaba kwiga gukunda no kubana n'abandi, gukorera amahoro ni bumwe mu bushobozi bwa ngombwa wagombye guteza imbere. Agahinda ni uko benshi muri twe tutigeze twigishwa uburyo bwo gukemura amakimbirane. Kubaka amahoro bitandukanye no guhunga amakimbirane. Uvugisha ukuri, guhunga ibibazo, gukora nko bitariho cyangwa se gutinya kubivugaho, byo ni ubugwari. Yesu ni umwami w'amahoro, ntiyigeze yihunza ikibazo cyavutse, ndetse rimwe na rimwe hari ubwo ari we wasemburaga ibibazo kugira ngo bose bamererwe neza. Rimwe na rimwe ni ngombwa kwirinda amakimbirane, ubundi biba ngombwa kuyabyutsa, ubundi dukenera kuyakemura. Niyo mpamvu tugomba gusengera guhora tuyoborwa n'Umwuka Wera. Kubaka amahoro ntabwo ari ukugusha abantu neza. Guhora wemera ibyo abantu bashaka ugahinduka nk'akarago ko ku muryango bihanagurizaho ibyondo, abantu bose bagahora bakugenda hejuru, ntabwo ari byo Yesu yari afite mu bitekerezo. Hari ibintu byinshi yagiye yanga kwemera ntakurwe ku izima, agahagarara agahangana n'abamurwanya. Uburyo bwo gusana imibanire. Nk'abizera, Imana yaduhamagariye gusana imibanire hagati yacu. Dore intambwe indwi Bibiliya itanga mu nzira yo gusana ubusabane. Intambwe ya mbere, uvugane n'Imana mbere yo kuvugana n'uwo mufitanye ikibazo. Uganire n'Imana kuri icyo kibazo. Ubanje gusengera icyo kibazo mbere yo kugira undi muntu ukibwira, uzatangazwa no kubona Imana yahinduye umutima wawe cyangwa yahinduye uwo mufitanye amakimbirane ntacyo wari wakora. Imibanire yawe yose n'abandi yaba myiza kurutaho uramutse uyisengeye kurutaho. Nk'uko Dawidi yabikoraga muri Zaburi ze, ujye ukoresha amasengesho ngo winigure werekeza mu ijuru, ubwire Imana ikiniga cyawe, uyiririre. Ntabwo izatangazwa cyangwa ngo irakazwe n'umujinya wawe, akababaro, ubwoba cyangwa andi marangamutima. Niyo mpamvu ushobora kuyibwira byose ntacyo utinya. Amakimbirane menshi aba ashingiye ku kintu umuntu akenera ntakibone. Bimwe muri ibyo bikenerwa nta wundi ushobora kubihaza uretse Imana yonyine. Iyo utegereje ko undi muntu, inshuti, uwo mwashakanye, ukuyobora cyangwa umwe mu bo mu muryango wawe aba igisubizo cy'igikenerwa gishobora gusubizwa n'Imana yonyine, uba wihamagariye umubabaro n'ubusharire. Nta muntu n'umwe ushobora gusubiza ubukene bw'umutima wawe bwose uretse Imana yonyine. Intumwa Yakobo yavuze ko amakimbirane yacu menshi aturuka mu kudasenga. Mbese muri mwe intambara ziva he n'intonganya ziva he? Murararikira ariko ntacyo mubona,
ntimuhabwa kuko mudasaba Imana. Aho kureba ku Mana dutumbira abandi ngo abe ari bo batunezeza, nyuma tukabararikira kuko baduhaye ibyo twari tubategerejeho. Imana iravuga iti, kuki mutabanza kuba ari njye musaba? Intambwe ya kabiri mu gusana ubusabane. Iteka ryose ujye ufata iya mbere. Kuba ari wowe wagize nabi cyangwa wagiriwe nabi ntacyo bihindura. Imana ishaka ko ari wowe utera intambwe ya mbere. Ntugategereze ko mufitanye ikibazo ari we ugusanga. Uba ari wowe ufata iya mbere umusange. Gusana imibanire bifite agaciro gakomeye ku buryo Yesu yategetse ko biza mbere yo guterana. Nibwo yavuze ngo nujya mu iteraniro ugiye gusenga, wajya gutanga ituro ukibuka ko mwene so hari icyo afite mupfa. Usige ituro ryawe uhita ugenda ushake mwene so mwikiranure. Ubwo nibwo gusa ushobora kugaruka ugatura Imana ituro ryawe. Iyo ubusabane bwahungabanye cyangwa bukaba busenyutse, wihutire gutegura imishyikirano y'amahoro. Ntutinde, ntushake impamvu zo kubyihorera cyangwa ngo uvuge ngo buriya amaherezo nzashyira mbibonere umwanya. Utegure uburyo mwabonana imbona nkubone mu maguru mashya. Gutinda nta kindi byungura uretse kongera inzika no gutuma ibintu birushaho kugira udubi. Mu gihe habayeho amakimbirane, gutinda ntabwo bivuga imikorere, ahubwo bituma birushaho kuba bibi. Kwihutira gushaka umuti bikugabanyiriza ingaruka zo mu bugingo. Bibiliya ivuga ko icyaha harimo n'amakimbirane adakemuwe cyica ubusabane bwacu n'Imana, kandi kigatuma amasezerano yacu adasubizwa, kandi bikadutera guhagarika umutima. Inshuti za Yobu zaramubwiye ngo byaba ari ubupfapfa. Abandi bati ni wowe wigirira nabi kubera uburakari. Amahirwe yo kugira icyo ugeraho mu mushyikirano w'amahoro kenshi aturuka mu guhitamo igihe gikwiriye n'ahantu heza ho guhurira. Ntimuzagerageze guhura umwe muri mwe ananiwe, yumva yihuta cyangwa ahantu ashobora kuba arogoye. Igihe cyiza ni igihe mwese mwumva mumeze neza kandi mubyiteguye. Intambwe ya gatatu mu gusana imibanire. Wifatanye n'amarangamutima ya mugenzi wawe. Ukoresha amatwi kurusha umunwa wawe. Mbere yo kugerageza gukemura ubwumvikane buke ubwo ari bwo bwose, ujye ubanza utege amatwi amarangamutima y'abantu. Pawulo yatanze inama nziza agira ati, umuntu wese areke kuzirikana inyungu ze bwite, ahubwo yite ku z'abandi. Ijambo skopos mu Kigiriki ari ryo ryahinduwe kuzirikana niryo rivaho amagambo telescope, icyuma kireba kure mu kirere, na microscope, icyuma kireba utuntu duto cyane. Bivuga ngo urebe witonze, wite ku marangamutima yabo aho kwita ku byabaye. Ubanze ugaragaza imbabazi mbere yo gushaka ibisubizo. Ntugatangire ubwira abantu kwirengagiza amarangamutima bagaragaza. Ubatege amatwi gusa, maze ubareke basuke amarangamutima yabo, wowe utiregura. Ubereke ko ubumva, kabone niyo waba utemera ibyo bavuga. Amarangamutima kenshi ntabwo aba ari ukuri cyangwa atondetse neza ku murongo. Mu by'ukuri kenshi umujinya udutera gutekereza no gukora ibintu by'ubupfapfa. Umuririmbyi wa Zaburi yaravuze ngo, ubwo mu mutima wanjye washariraga nkibaza mu mutima, nari umupfapfa nta bwenge nagiraga, nameraga nk'inka imbere yawe. Iyo twakomeretse mu mutima twese twitwara nk'inka. Ariko Bibiliya iravuga ngo amakenga y'umuntu amubuza kwihutira kurakara, kandi kwirengagiza inabi yagiriwe bimuha icyubahiro. Kwihangana bizanwa no kugira gushishoza, kandi gushishoza bizanwa no kumva icyo abandi batekereza ku kibazo. Gutega amatwi ni nko kubwira umuntu ngo ibyo uvuga bifite agaciro imbere yanjye. Ubucuti bwacu bushyize imbere kandi nawe ndagukeneye. Hari amagambo bavuga kandi afite ishingiro, ngo abantu batangira kwita ku byo tuzi iyo bamaze kumenya ko tubitayeho. Kugira ngo dushobore gusana ubusabane, tugomba kwemera umutwaro wo kwihanganira gushidikanya n'impungenge z'abandi, tugerageza kunezeza bagenzi bacu aho kwinezeza, dukora ibishobora kubakomeza. Kwihanganira umujinya w'abandi, cyane cyane iyo udafite ishingiro, ni ubwitange bukomeye cyane. Ariko ujye uzirikana ko ibyo ari byo Yesu yakoze ku bwawe. Yihanganiye umujinya udafite ishingiro ndetse urimo n'uburiganya bwinshi kugira ngo ashobore kugucungura, kuko Kristo atinejeje ubwe, nk'uko byanditswe ngo ibitutsi bagututse byangezeho. Intambwe ya kane yo gusana ubusabane. Wature uruhare wagize muri ayo makimbirane. Niba koko ushaka gusana imibanire yawe, wagombye kubanza kwemera ayawe makosa cyangwa icyaha cyawe. Yesu yaravuze ngo nibwo buryo bwonyine bwo gushobora kubona ibintu neza. Banza ukure umugogo mu ijisho ryawe, nibwo wenda uzashobora kubona neza ngo utokora agatotsi mu jisho rya mugenzi wawe. Kuko twese tugira uburyo tutabona ibintu byose neza, hari ubwo byaba ngombwa ko wiyambaza undi muntu ngo agufashe kubona neza uruhare rwawe mbere yo guhura n'uwo mufitanye ikibazo. Kandi usabe n'Imana iguhishurira uruhare rwawe nyakuri muri icyo kibazo. Wibaza uti, ese ni njye ikibazo giturukaho? Ese naba ntashyira mu gaciro muri ibi byose, cyangwa nkaba ninangiye umutima
cyangwa ngendera ku marangamutima? Bibiliya iravuga ngo nituvuga ko nta cyaha dufite tuba twishutse. Kwatura birimo imbaraga zikomeye zizana ubwiyunge. Kenshi uburyo tugerageza gukemura ibibazo bikomeretsa abandi birenze n'uburyo bari bakomerekejwe n'ikibazo ubwacyo. Iyo ubanje kwemera urwawe ruhare bicururutsa umujinya wa mugenzi wawe kandi bikagabanya ubukana bwo guhangana, kuko ubundi aba yaje yiteguye ko ugiye kwiregura. Ntugerageze kwiregura cyangwa kwivanaho icyaha ngo ugishyire ahandi. Wemere ubikuye ku mutima uruhare waba waragize muri ayo makimbirane. Wishyireho amakosa yawe kandi uyasabire imbabazi. Intambwe ya 5 mu gusana ubusabane: uhangane n'ikibazo aho guhangana n'uwo mugifitanye. Ntabwo uzigera ukemura ikibazo cyawe niba ushishikajwe no kwerekana umunyamakosa uwo ari we. Ugomba guhitamo. Bibiliya iravuga ngo gusubizanya neza bihosha uburakari, ariko akarimi gatyaye kabyutsa uburakari. Ntabwo uzigera wumvikanisha neza ibitekerezo byawe uvuga nabi. Nuko rero ujye utoranya amagambo yawe wigengesereye. Igisubizo kirimo ineza gihora kiruta kure kuninurana. Nuvuga ibintu usa n'urega uwo mufitanye ikibazo, azasubiza yiregura. Imana iravuga ngo umuntu ufite umutima w'ubwenge usheshe akanguhe azamenyekanira ku kuba umunyamakenga. Uko amagambo yarushaho kuryoha niko azarushaho kwemeza abandi ibyo ababwira. Gukina ku mubyimba ntacyo byungura. Ntabwo uzigera wemeza mugenzi wawe iyo umushihura. Mu gihe cy'ubwumvikane buke hagati y'Abanyamerika n'abakomunisite bise intambara y'ubutita, impande zombi zemeranije ko hari intwaro zitazigera zikoreshwa kubera ko zari zikabije kubakirimbuza. N'uno munsi hari intwaro z'uburozi zaciwe, kandi n'umubare w'intwaro za kirimbuzi barimo kuwugabanya bakazisenya. Kubwo gushaka ubusabane ugomba gusenya intwaro zisenya imibanire myiza, zirimo guca imanza, gupfobya, kugereranya, kwita amazina mabi, ibitutsi, kina ku mubyimba no gucyocyorana. Pawulo abivuga neza muri aya magambo ngo ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza rikomeza abandi rikabaha ibyo bakeneye, bityo ibyo muvuga bizagirira neza ababumva. Intambwe ya 6 mu gusana ubusabane: ugerageze gutunganya urwawe ruhande. Pawulo yaravuze ngo murwanye uruhande mubane n'abantu bose amahoro. Amahoro aboneka hatanzwe ikiguzi. Rimwe na rimwe bizadusaba kwiyambura kwiyemera kwacu, ubundi bizadusaba kutirebaho kugira ngo wubake imibanire myiza. Ukore byose wigomwe, wibombarike ku bandi kandi ushyire imbere ibyo bakeneye. Amwe mu magambo Yesu yavuze yerekana abahiriwe yahinduwe mu buryo burambuye buvuga ngo urahirwa niwereka abantu uburyo bashobora gufatanya aho kurushanwa cyangwa kurwana. Ubwo nibwo uzamenya neza uwo uriwe by'ukuri kandi ukabona umwanya wawe mu muryango w'Imana. Intambwe ya 7 yo gusana ubusabane: ushyire imbere ubwiyunge kuruta gukemura ikibazo. Byaba ari ukwibeshya utegereje ko abantu bose bazabona ibintu kimwe. Ubwiyunge butumbira imibanire myiza, naho gukemura ikibazo bigatumbira amakimbirane yabaye. Iyo dutumbiriye kwiyunga, ikibazo gitakaza ubukana ndetse kikageza aho gitakaza n'uburemere. Dushobora gusana imibanire yacu kabone niyo twananiwe gukuraho ibidutandukanye. Hari kenshi abakristo baba bafite ibyo batumvikanaho cyangwa badatekereza kimwe nta buryarya burimo. Icyo gihe dushobora kwemeranya ko tudahuje ariko ntidushihurane. Ibuye rya diyama rigaragara mu buryo butandukanye bitewe n'aho riturutse. Imana idusaba kugira ubumwe, ntidusaba kuba kimwe. Kandi dushobora kugenda dufatanya agatoki mu kandi nyamara tutabona ibintu byose kimwe. Ibi ntabwo bivuga ko kwiyunga bikuraho gukemura ikibazo. Mushobora gukomeza mukajya impaka ndetse mwashaka mukazamura amajwi, ariko mukabikora mu mwuka w'ubwumvikane. Ubwiyunge ni uguhamba intwaro z'intambara, ariko si ukurenza hejuru y'ibibazo. Ninde wumva ugomba gushaka nyuma yo kumva ibi? Ninde wumva mugomba kwiyunga? Ntutinde, ni umwanya muto. Tuzi uyu mwanya uvugane n'Imana, wibwire iby'uwo muntu. Nurangiza ushake uwo muntu utangire inzira y'ubwiyunge. Izi ntambwe 7 zirasobanutse ariko ntabwo zoroshye. Gusana ubusabane bisaba imbaraga nyinshi. Niyo mpamvu Petero aduhugurira gushaka amahoro tukayakurikira kugeza tuyashyikiriye. Iyo ushaka amahoro ukayaharanira uba ukora ibyo Imana ishaka. Niyo mpamvu Imana ivuga ko abashaka amahoro ari abana bayo. Urakoze cyane kubw'uyu mwanya. Imana iguhe umugisha. Dusubire ubutaha.